Ayayayaya, ndebera nk'iyi misozi uyu mutipe aba yanyurije. Mana yanjye, namenyereye umujyi, none ndebera ari kunzana mu byaro. Ibi bintu ndabivamo koko? Kamuhamagare ndebe numva aho ngeze ntanaza no kuyoba. Ah, ninde umpamagayira? Apo ndabona ari shira umpamagaye, ahubwo ubu yahageze. Yego, ni wowe. Se man, ibi byaro wanzanyemo, ngaho basi ndangira inzira. Ahantu ngeze ndabona wagira ngo nanayobye. Zamuka muri ako kayira ntaribi. Ngumye nzamuke, kano kayira karahangeza? Mukantekera imyumbati mukahita mubara imizi sha. Vuze ngo twagutekeye imyumbati, ngo turangije tubara imizi? Ahubwo nsange mutantekeye inkoko n'ifiriti murambona. Nkoko ubona n'ikijumba urashima Imana. Jesus. Sawa, kanze mpagere, nta kibazo. Bite chéri? Byiza chéri, nari nkukumbuye. Erega nawe inaha ni mu cyaro, reba imisozi wanzamuye, naje narushye. Ah, chéri wanjye, ni karibu rwose mu rugo. Ngaka agatebe. Ah, chéri, reka nze mbwire ababyeyi baze bakurebe. Nta kibazo, babwire baze basuhuze. Ni uyu nguyu mukazana, haguruka ngwemo. Muraho neza? Mumeze neza. Sha, umva, ni uyu nguyu. Nuwo nakubwira. Agukore mu ntoki rwose. Sha, umva, wararambagije neza, wahisemo neza pe. Uracimye se? Umva, wamubonye so, reba uwo mukazana sha, mugwemo sha, mugwemo uwo mukazana wacu rwose, reba ukuntu ameze. Jesus. Mukazana Jesus. wamwishimiye 100%. Oye, umukazana namwemeye nkimubona, nkimukubita mu maso yanjye, sinzi ukuntu yahise mera nako namwemeye, umva, 100% namwemeye. Wamwemeye? Nimba mwemeye 100%, si ngo njye wanyemeye kangahe? Weho nkwemera nka 250%, urumva ko birenzeho. Nubwo twakuze tukarenga iyi myaka, ariko ararenze, kararenze, gafite ukuntu nyine gafite imiterere. Kwa jina la Yesu, mundebere uyu muntu. Ubwo bivuga yuko wamukunze kundusha. Umva, ndahangana nawe uretse. Mbese ko bamutuzaniye ngo tumumushimire, umuhungu wacu nk'imfura yacu, muri imfura yacu nayemeye akantu yagiye inkorera rwose. Ubu ngubu 100% neza nahise mbyemera. Noneho kuba mvuze ko mukunze kuko yamunzaniye, ubu urumva ari ibintu birenze. Ahubwo genda nyaruka mu nzu ikambere, ubu gutegura ibyo mu nzu, ubundi mba nganiza umushyitsi ngewe uba ugiye. Aha, ngira ngo si we uricara weho, inka itari yabona ubwatsi. Jesus. Jesus. Ubwo bivuze ngo ni uguhita ujya kwahira. Akoze papa, uri kumbuza kugira ngo niganize chéri wanjye. Ariko papa, hari iki nk'itari yabona ubwatsi? Kandi ikindi, njye sinkavuga umagaze hejuru, utuma njyewe mubi nzamuka ku buryo ubu nahita nkukubita n'ushya imbere ya chéri wawe. Kwa jina la Yesu. Uragihega ukangira uhite mbone n'umufuka na nanjoro, uhite ujya kwahira ubwatsi vuba vuba. Maye nka kibaye ikigoryi noneho, walahi ndakibajije kimbuye kimwe ngo. Uri umukobwa mwiza, imiterere, noneho njyewe buriya nkikubona ubu, ahubwo unyemereye wayasiga unamaye n'urunamba uriya muhungu wanjye, hari ukuntu mba muziho n'imico mibi. Urashaka ko duciringa se? Ngo guca ibisheke ku muhoro bawujyanye se? Jesus. Nkubwiye guciringa. Duhagarara. Gucira ubwo aba ari ukumera gute? Aba ari nko gucirana wenda buriya. Gakora kwirukanka nangwa Ariko si iki kigira ubwonko mu mutwe? Guciringa ni uguhuza. Guhuza imibare mpande ebyiri na mpande eshatu, cyangwa kwa kundi bahuza nyine bya byo mu ishuri rwose. Turetse ibindi guca hirya twikoza hirya dushoka, buriya nagukunze rwose, nabikubwira ku manywa y'ihangu. Buriya utagira ngo cya gihugu cyanyemereje kwayo kugira ngo ni uko nyabyo, buriya nagira ngo kitaza kutubangamira mu biganiro tuzi kugirana, kugira ngo kigende kibe kiduhaye umwanya. Ahubwo weho rwose pe, ibyo kuvuga ngo uca hirya no hino, nagukunze. Akumiro ni umusizi w'ifundi. Rurimo satani. Ngo urashaka ko dukundana? Dukundana nyine, buriya gukundana ni ibyo ngibyo. Umusaza nkawe? Hoya, buriya reka nkubwire, buriya gusaza imyaka bundi ubwo nibyo ndi kumva uri kugenda. Imyaka ni imibare. Buriya umbonye gutya, yaba yarakunyeretse mu buto bwanjye, umva, nari ruca ku mayange wigendera. Ariko buriya nubwo ubona nshaje, nkeneye uruhu rushya n'agakoni gasunika imyaka. Ahubwo icyanyereka inzira yasibamwe isubira ibwana nayinyuramo da. Niyo yaba ari ukuyoboza, njye nakwemera nkayoboza. Ni ukuvuga ngo uruhu rushya ni weho, naho agakoni gasunika imyaka ni ubuzima bwanjye nawe sha. Kugira ngo nume satani, reka mbwire satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Ahubwo rero njyewe mfite amafaranga. Amafaranga? Amafaranga ndayafite. Vuga umfasha ahubwo, vuga umfasha. Ahubwo niba ubyemeye ko aya mafaranga ni yanjye uyaryaho, ahubwo wahaguruka ukampobera nimba ubyemeye. Kuguhobera gusa? Oya, wahaguruka ukampobera niba ubyemeye. Umusore neza neza, imyaka ihise igenda neza neza, nsubiye ibusore. Yo, nsubiye ibusore ngewe rwose, umva imyaka bamara. Mana y'u Rwanda we, none uyu mugabo noneho ntabwo nzabyemera. Uyu aka gashyano k'agashinzi kaje hano, umva ikihe iri shyano, ndavuze ngo mbere rimwe yavuye hano. Bigenze ute? Reba, nsanze yamatanye n'umugabo wanjye. Ubu se koko Mana yanjye nzabigenza? Ngo si byo bibaho. Umva, iri shyano mbere rimwe waritumuye kunde njye rwose. Ubundi wandekuye, wandekuye. Wakoresha ibibazo wa mugore we ibi. Umva iki? Ariko ubu papa se yamemukiye kuba neza, Nabifatiye. akaba yamunwa, ariko ubu papa se yamemukiye. Kibaye ikigoryi noneho walayi, ndakibajije kimbuye kimwe ngo cyangwa ngo mu Cyongereza no kireba ikintu cy'igitera. Kanyo, urongeye urantutse. Nawe bien sûr. Kanyo, ubwo uwo mutwe uba mu bwonko utabeshya? Samayi, uramenye ako kantu ni kabi.